I wanna give you my love tonight, till the daylight. I wanna show my love tonight. I don't know. Muri huduza chimirongo. You're the kind of girl that I like. Pura pina ngenda kusala. Baby, I wanna show you my love tonight, till the morning. I wanna give you my love tonight, till the daylight. Who would be J-Club? Muso holi kanguzi dafite uzu. Bose warapu, fine wikanku amaboko mubichu. Champagne, Hennessy, Bubuti. Hajubundu kuriji. Yes, amaze kumva ko ari samedi detente kuri Radio Rwanda ndetse no kuri 97.7 Magic FM, nkuko maze kumenyera ikiganiro nk'iki ngiki kiba buri wa gatandatu. Maze kumva The Ben, maze kumva byinshi cyane kuri we ku byerekeranye nyine na management, ku byerekeranye n'umukunzi, ku byerekeranye nyine buri kimwe cyose. N'umusore uri mu Rwanda muri kano kanya, byumvikane ko azava mu Rwanda yamaze gukora amakora batandukanye n'ibyamamare bitandukanye birimo na Ali Kiba, nkuko amaze kubwira indirimbo mvaga akarindimbo yitwa ngo Tonight. Twamaze kugira nyine Tonight, twamaze kugira mu rya joro rikomeye cyane abantu muri kano kanya bari kutwumva. Imwe mu ndirimbo nkunda Senege zirimo. Imwe mu ndirimbo nkunda. Ariko Senege zaba rimwe na rimwe ntabwo nazivuga. No, ntabwo zishobora kubera ko utazimituze. Zifite aho bari basore barazumva cyane. Izi Senege zaturutse he? Mu mutwe. Ok, byose ni mu mutwe. Slang ubundi tuzikura mu bantu, ntabwo uko tuganira nyine niko tuba duhuza ururimi bikitwa slang. Iyo turi kubyumvikana ibyo tuvuga wavuga bite nkasubiza ni byiza. Okay, ino ndimo sasa yari imaze igihe kinini, kitari kinini imaze gusohoka. Ubona ari ikimaze kukwinjiriza cyangwa haba ari mu mafaranga cyangwa mu bwamamare, ari ikintu kidasanzwe imaze kukuzanira? Ya, ni itafari ryongereye ku yandi kugira ngo bibe inzu. Ntabwo nabarangwa amafaranga yinjiza kuyongera guperforminga muri show, ntabwo ari yo mperforminga yonyine, ariko hari icyo yakujije nyine ku izina ryanjye. Of course ndi kubaka. Ingi Ruzi yaragize uruhare runini cyane mu byakenye na Prince Kuma Guma Superstar, kuko wabaye umwe mu bantu navuga ngo bamaze kwijyamo muri kano kanya. Ni kimwe mu bikorwa nakoze, kandi nayo yenda bayishingiye simbiza, ariko nari umukandida mwiza wo kujyamo nk'uko nagiye mbivuga. Okay. Nk'igiki wabonye kidasanzwe cyatumye ujyamo? Ikintu kidasanzwe cyatumye njyamo nta giharo, cyari kuba kidasanzwe nuko ntari kujyamo. Ukumva ko nyine nagomba kujyamo. Okay, wagomba kujyamo. Wenda tugiye kuri no Primus Guma Guma Superstar, tugeze ku nshuro yayo ya munani. Yego. Nta murape navuga ngo aheruka gutwara Primus Guma Guma Superstar. Abaheruka Jay Polly, Riderman nibo batwaye zino Primus Guma Guma Superstar. Yego. Uwitwa Bulldog ntabwo yigeze abasha kuba yayitwara. Nta nubwo navuga ngo yageze ku mwanya wa kabiri. Uyu munsi tuvuge ngo Jay saje guhindura ikimunjya na hip hop muri Guma Guma. Ikintu nje gukora, nje gushyira itafari ku aho abandi baraperi bagejeje. Ndatekereza abakunzi ba hip hop bazamfasha kubikora. Icyo nje gukora no kwitwara neza kurusha uko buri wese abitekereza. Muruhe rugero wenda? Urugero ntago ndufite kuko ntibiratangira, ariko icyo nzi ko nuko ngomba gukora byiza kurushaho, byiza kurusha ibyo abantu batekereza nanjye ibyo ntekereza. Okay. Yeah. Nubwo mbe ugiyemo? Yego. Ufite amashyushyu? Of course, mfite amashyushyu yo guhagarara imbere y'ibihumbi 50 nkabiha live hip hop yanjye. Okay. Nyihetse ku mugongo. Hey. Okay. Ni nk'izindi mbona zizagufasha abantu muri icyo gihe nyine cya Guma Guma? Mfite indirimbo nyinshi, abafana banjye bari kumfata guhitamo enye bazakunda. Ifite amajwi menshi, ni I'm Back of course, n'izindi rero bari tayari. Okay. Bamwita JC, niwe turi kumwe muri kano kanya nyine kugira ngo kubwire ku bya Primus Guma Guma Superstar, ariko nyine tugera tugana ku musozo nyine, cyane ko ikiganiro cyacu nyine gisa naho gitangiye kugenda kirenza amasaha. Wenda JC, muri kano kanya wenda nyuma ya Primus Guma Guma Superstar, niki wifuza ko wakuyemo uvuga uti cya kindi nigeze mbona?
nicyo ngiye gukora muri Primus Guma Guma Superstar. Ikintu ntigeze mbona ntago nigeze mpagarara imbere y'abantu bangana kuriya ni kuba performingira, of course bategereje njyewe nabahagaze imbere ndi gufasha abagenzi banjye. None ngiye kuhagarara ari njyewe bategereje abategereje ibigiye kumvamo, nzabibaha neza uko nabiteguye. Nabo icyo mbasaba no kunshyigikira no kugaragaza ko idrapo rya hip hop rifite urifite kandi bagomba kumushyigikira kumutera ingabo mu bitugu, ndabizeye kandi bazabikora. Uje mu gihe navuga ngo gisa naho gikomeye cyane aho nyine basige kujya ngutori utorwe bisaba kuba ufundura Primus ukayinywa cyangwa sinzi ko ubigenza uruza te kimwe mu bizakugora bizagora. Abakunzi banjye benshi ba barapfundura bagatora bapfundura gatora baranyuza ibintu bikagenda neza bakaza no kugufana. Nakeka rero wumva nyine ufite amashusho kurenza utundi two Rubavu, of course akareka Rubavu abantu bavure mwumve. Ok, reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu, wenda utanga kapeya ku ino ndirimbo tonight. Ye hari tondo muri hudu za Kimironko. Ye nje na sosho mbonyi umutoto ni bombe ni bombo, icyuma ni fresh gisumufungo, isura zikangu zisanga kongo, ni sampi gasabo ni toto ni hoho, icyuma ni chocho. Yes kabisa, bamwita JC ni umusore navuga ngo urimba injyana ya hip hop amaze kumenyerekana mu ndirimbo zitandukanye, hari indirimbo yitwa Isugi, hakaza indirimbo ari iyindi ya kera navuga ngo yakunze ni iyihe sentiment indirimbo zakunzwe cyane umuse mu ndirimbo yitwa ngo I'm back, hakaza indirimbo yitwa Tonight ukumva muri kano kanya, n'izindi nyinshi cyane zikomeje kugenda zisohoka wenda mbere ya Guma Guma wasanga indirimbo zasohora. Ntago mbere birashoboka hari video yingi ijya gusohoka na audio iri kurangira ishobora guhita kubera ko batazabinameze nane nabi ku rwego rwo guhita umuntu akora video nayo gishobora guhita isa. Jesse wakoze cyane kubana natwe, murakoze cyane, nanjye ndishimye kuba mu mwaka kanya. Ok, reka twumva karimbo bakise ngo Tonight Social muranditse na JC. Till the morning, I wanna give you my love tonight.